murakoze. Reka dukomeze n'isomo rya gatanu mu masomo yo kongera ubushobozi mu by'ubukungu. Kuri uyu munsi turaza kuganira ku matsinda yo kubitsa no kuguriza. Ariko mbere turabanza turebe ngo ubushize twabonye icyo masomo yatambutse. Hari byinshi twabonye birimo icyo business ari cyo ndetse n'ibizaranga rwiyemezamirimo. Muri byo harimo kuba ari inyangamugayo, harimo kuba agira ishyaka kandi akanikoresha, harimo guhanga udushya, harimo kwitanga, harimo kuba azi imibare n'ibindi, imibare mike ishoboka kugira ngo abashe gutunganya. Twabonye kandi ko hari n'ibitabo nkenerwa muri business cyangwa mu bikorwa by'ubucuruzi, harimo nk'igitabo cy'isanduku, amafaranga yinjiye. Twabonye kandi uburyo azatangira gutegura ibikorwa bye by'ubucuruzi, turebaho ko agomba kumenya isoko ndetse akamenya n'uburyo bwo kwamamaza. Ariko kandi ahangaha ugomba no kwimenya ubwawe kugira ngo umenye indangagaciro zawe n'ibyo uzagenderaho ukora business. Ikindi twabonye ni uburyo washaka amafaranga, aho twabonye imbonerahamwe igaragaza ibyo dukeneye. Mbere yuko dukomeza ku matsinda yo kuzigama no kuguriza, reka turebe ibigo by'imari. Ibigo by'imari bibamo amoko atatu. Hari amabanki manini, hari amabanki navuga matoya, ariko kandi hakaba n'amabanki aciriritse twebwe dukunze kwita SACCO. Muri banki nini rero nta wakwirengagiza banki ya Kigali, zikunze kwitwa banki z'ubucuruzi. Hakaba na banki ntoya, twatanze urugero rw'urwego Opportunity Bank. Hari na SACCO nko twabivuze. SACCO rero ni koperative ifasha kuzigama ndetse no kuguriza. Twatanga urugero rw'umurenge SACCO, muzi ko yashyizweho n'abayobozi bakuru b'igihugu kugira ngo ifashe abaturage guhera ku murenge. Koperative rero ni imwe mu nzira zo kubona amafaranga mu gihe ugiye gutangira ibikorwa by'ubucuruzi. Ndumva nta wakwibaza, nta washidikanya ku mpamvu tubanje kuvuga kuri iki kintu, kuko tuzi neza ko ibigo by'imari ari byo bifite nyine amafaranga dukeneye mu bikorwa byacu, mu bikorwa by'ubucuruzi cyangwa ibikorwa byose byo guhanga imirimo. Niba utangiye business, nakugira inama yo gukorana na SACCO, yaba umurenge SACCO, umwarimu SACCO, byaterwa n'aho kwegereye cyangwa n'aho ubona ibyo bifuza ubasha kubyuzuza. Ariko mu gihe uri muri business, nakugira inama yo gukorana na AB Bank. AB Bank ni banki yahindura ubuzima bwawe. Ifite konti zitandukanye, harimo konti yo kwizigama na konti zisanzwe. Banki kandi wayisanga ahantu henshi hatandukanye mu mujyi wa Kigali, Nyabugogo, Kimironko, ku Gisozi n'ahandi. Ku bindi bisobanuro wahamagara 0788 31 91 08. Bakakwakira neza ndetse bakaguha na serivisi nziza. Ku isomo ryacu ry'uyu munsi twumvishe ko tugiye kurebera hamwe amatsinda yo kuzigama no kuguriza. Itsinda rero tugiye kuganiraho niryo ryitwa IKIMINA, abandi bakayita inama. Ni amatsinda yo kuzigama no kuguriza asobanuye mu buryo bwinshi, ariko twe turarebera hamwe IKIMINA. IKIMINA ni itsinda ry'abantu barenze umwe bahanahana amafaranga mu gihe bumvikanye, bazageza igihe buri wese ayabonye cyangwa tuze bahituye umwe ku wundi
kandi bose bakabona amafaranga angana. Nta wakwirengagiza rero akamaro ko gukorera mu matsinda, uko bifasha yaba utangiye business cyangwa se n'usanzwe ayikora. Akamaro rero ni kanini, ariko hano hari ibyo twatoranyijemo. Ngo ni ubumenyi butandukanye buhurijwe hamwe. Twese turabizi yuko nta muntu ubuzi ibintu byose. Ni byiza rero yuko abantu bafite ubumenyi butandukanye buhuriza hamwe kugira ngo bakore ikintu cyiza. Ni imitungo cyangwa amafaranga ashyirwa hamwe kugira ngo nayo navuga kugira ngo yongererwe agaciro. Nujya kubitsa 5,000 muri banki kugira ngo banki kungukire, ntabwo ari kimwe nuko muzamura abantu 30 mugafata 150, nimwe muzabona inyungu nyinshi kurusha yandi wa 5. Ahandi kandi ikiza cyo gukorera mu matsinda, ubushobozi bwo kubona inguzanyo birihutsa cyane. Ikindi murushaho kwizerana ndetse n'ubuyobozi bukabizera. Na banki niyo mpamvu ibizera, kuko umuntu umwe ashobora kuba bihemo, ariko itsinda ry'abantu runaka ntabwo bose ariko baba babihemo. IKIMINA kigezweho rero buriya kiba gifite abantu bari hagati ya 5 na 30. Iyo babaye benshi ntabwo biba byiza cyane, ariko niyo babaye bike, iyo babaye bake aho bumvikana uburyo bazajya batanga umugabane munini cyane, ariko mu gihe babaye benshi umugabane ushobora kugabanuka, ahubwo bakiga uburyo bazajya bawusaranganya. Ni byiza rero kwitsinda rero hagati y'abantu wenda nk'icumi na 20 iyo bagiye kujya kurenga 30 ntabwo biba ari byiza. Ikindi kandi mugomba kuba mufuje intego, mukagira no kwizerana hagati yanyu, kuko usanga hari ubwo abantu bakora business ariko badafite intego zimwe, nabyo ntabwo bituma cya kimina kiramba. Gufashanya mu buzima busanzwe, ni byiza yuko abantu mujye gukora ibimina muri iyi minsi mwazaya mujya gutekereza na nyuma y'ikimina ubwacyo. Tuzasurana gute? Ese uzagira ibyago tuzamufasha gute? Ikimina kigomba kugira amategeko ngenderwaho. Ntabwo ari ibintu byiza byo kuba umuntu yabyuka bati nkoze ikimina atumvikanye n'abantu uko bazagabana inyungu, uko bazajyaho ubuyobozi, uko bazajya bagenzura. Ni byiza ko bashyiraho amategeko, bagashyiraho n'ubuyobozi bubabereye, abayobozi bafata ibyemezo bidashingiye ku marangamutima. Inyandiko zigaragaza uko imitungo y'ikimina ihagaze. Ni byiza yuko ikimina kiba gifite amakaye agaragaza amafaranga ahari, uko angana, wayabonye ejo, uzatsindira ubutaha. Niyo mpamvu hano twagereranyije dukora ikayi. Ikayi yacu iragaragaza amazina y'abantu, ikagaragaza amafaranga yo gutombora, ikagaragaza amafaranga twakwita y'isanduku, byaterwa n'intego wenda z'ikimina. Ikimina kandi twatekereje ko gishobora kuba cyaguriza abantu, cyangwa se kikaba cyatanga n'ayandi mafaranga nk'uko twabivuze yo gufasha, aho twise umusanzu. Ikindi kigaragara ni uko igihe cyo gutombora nacyo kigomba kuba kizwi, niba ari buri kwezi, niba ari buri munsi. Ubwo n'uwango niba ari buri munsi, nayo yisanduka agomba kuboneka buri munsi, akazajya agira aho yuzuzwa. Niba ari umwenda nawo ugomba kugira aho wuzuzwa. Amafaranga yo gutomborwa agatangwa, yamara gutangwa hakaboneka igiteranyo cyayo, tukamenya hakandikwa n'uwatomboye. Mu kwezi gutaha nako bikaba byabuko, cyangwa icyumweru gitaha, bitewe n'uko ikimina cyanyu gikora. Niba munafite izindi ntego mwihaye, ubwo nazo mwazajya muzuzuza bitewe n'amategeko mwagiye mushyiraho. Niyo mpamvu natwe twashyizemo ikoranabuhanga mu masomo yacu, nuko uko ikoranabuhanga rigenda ritera imbere, byose bishobora kuzagenda byifashisha nyinshi muri serivisi zagenda zifashisha ikoranabuhanga. Dusoza rero, kugira ngo tubone koko akamaro k'ikimina, gutekereza ngo abishyize hamwe nta kibananira. Ni umugani w'ikinyarwanda. Abandi kandi bajya bavuga bati ushaka kwihuta
agenda wenyine, ariko ushaka kugera kure ajyana n'abandi. Niyo mpamvu rero tutagomba gucika intege, ahubwo tugomba kwibaza ngo tuzakura he igishoro mu gukora business zacu. Ahangaha ndi gutegurira isomo, hari uwayisumbaza ngo ese nihe business wakora itagusaba igishoro. Namubwiye nti zirahari nyinshi, nuko wenda ariko nese mubwira nti urugero, umuntu uvuye mu cyaro aje gukora ubukarani, nta kindi gishoro abasabwa no imbaraga ze z'amaboko. Hari n'undi rero ushobora gukoresha mu mutwe we ubwenge afite kugira ngo abone igishoro azakoresha muri business. Niyo mpamvu tutagomba gucika intege. Aha rwose hazagira uza ngende mwereke uwaje mu mujyi ari umukozi wo mu rugo kuri bakaba afite iduka. Hari n'undi waje mu mujyi nk'uko ubu ngubu afite gukora mobile money, ni umu agent, abona amafaranga menshi ku munsi kuko n'ahantu akorera ni ahantu hari strategique atuma abona amafaranga. Nta gucika intege rero, nawe ushobora kutwandikira ukatubaza ati nanjye ndashaka kuzakora business ariko nta gishoro mfite. Ubwo wenda bitewe n'ahantu utuye cyangwa n'imyaka ufite twakugira inama. Cyangwa se ukaba ukora business ushaka inguzanyo kugira ngo kunde itere imbere, nabwo wazatwandikira tukaguhuza n'amabanki. So murakoze cyane rero, amasomo yacu twabibutsa ko azaba arimo nyine ibikorwa by'ubucuruzi, harimo n'ikoranabuhanga, ndetse tugende tuganira n'abantu badusangiza ubunararibonye bwabo. Mwakomeza rero kudushyigikira mukanda subscribe, ushaka kuduha n'ibitekerezo munyuze kuri